murakaza neza kuri YOUHEAL, mwongeye kwirwa neza. Bamwe mu badukurikirana badusabye gusobanura indwara yitwa Ramsay Hunt Syndrome, abatayizi impamvu bano badusabye kwisobanura cyane cyane no kubera ko bumvise yuko umuhanzi bita Justin Bieber yarwaye, nkuko yabitangaje kuri Instagram ye iminsi mike ishize. Ino ndwara rero abantu bakaba bashaka kuyimenya, bamenye icyo ari cyo, kubera ko abenshi n'ubwa mbere bayumvise ntabwo ari indwara ikunda kubaho cyane muri sosiyete yacu. Ubu rero tukaba ari byo tugiye gukora uno munsi muri ino video. Ubundi Ramsay Hunt Syndrome ni indwara iza nka complication cyangwa mbese nk'ikibazo kiza nyuma y'ikindi kiba cyaraje mbere. Ibyo bikaba bisobanuye yuko ari indwara urwara kubera ko ari indwara warwaye kera, yari yarakize noneho ikaba yongeye kugaruka nka Ramsay Hunt Syndrome. Rero ino ndwara ikaba iterwa ubundi na virusi yitwa varicella zoster virus, bamwe bakaba bayisanzwe bayizi nka chicken pox. Chicken pox rero buriya uko tubimenyereye hano i Rwanda iwacu ni indwara ubundi ni virusi itera indwara yitwa ibihara varicella nyine nk'uko tubizi. Ibihara turabimenyereye akenshi kubera ko tubona abantu babigira, turabizi cyane cyane kubera ko byo bikunda kuba naho iwacu hose, byo birazwi cyane. Kandi ibihara nk'uko mubizi ni indwara yandura cyane, yandura mu buryo bworoshye through contact, abantu uko bakoranaho, uko basangira ibintu bibakora ku mubiri wabo, uko barara hamwe, uko babana, ibyo byose mu buryo yandura nyine ibihara nyine uko byandura. Rero ubundi iyo urwaye ibihara byo turabizi neza ukuntu umuntu agira ibiheri bisa nk'aho biryana birimo amazi bikabyimba nyine ku mubiri ahantu hose, ubundi bikazajyaho bikanaturika bigatera n'inkovu zikaba zanamana n'igihe zitaragenda nyine. Ibyo ni byo bihara tumenyereye hano iwacu. Noneho ikiba ni uko umuntu ashobora kurwara iyo ndwara y'ibihara akiri mutoya, noneho uko imyaka iza uko akura noneho akagira ikibazo cya immunosuppression cyangwa abasirikare b'umubiri bakagabanuka. Ibintu bitera abasirikare b'umubiri kugabanuka buriya ni byinshi, ntabwo ari sida gusa, na stress y'ubwayo ishobora gutera abasirikare kugabanuka. Izindi ndwara zitandukanye nyinshi cyane zishobora gutuma abasirikare b'umubiri bagabanuka, ubundi noneho umuntu akarwara Ramsay Hunt Syndrome. Ubwo ikibitera rero ni uko iyo ya virusi ya chicken pox itera ibihara, iyo wakize ibihara byararangiye buriya ntabwo ishyira mu mubiri w'umuntu, ahubwo iragenda ikibika ahantu muri ganglion cells cyangwa mu duce tumwe na tumwe tw'agace k'akaremangingo k'ubwonko kitwa facial nerve. Facial nerve rero ngerageje kwisobanura ni agace k'ubwonko cyangwa akaremangingo k'ubwonko ubwonko bukoresha kugira ngo bubashe gukontorora ibice byo mu maso. Kuriya ubona umuntu ashobora guseka akakora movement zo mu maso, akazengurutsa amatama, agafunga amaso gutya, agafunga rimwe iryo ashatse, akaba yabasha kuzana iminkanyari hano hejuru mu maso. Ibyo byose tubifashwamo na facial nerve cyangwa ako karemangingo kava ku bwonko kakamanuka kagaca mu gice cyegereye ugutwi, noneho karangiza kakaza hano hafi gutya kagahita kinjira mu maso gafite amabranche atandukanye ajya gukontorora nyine ibyo bice byo mu maso. Mu kwango niko kadufasha gukora facial expressions abashaka abo mu Cyongereza. So rero ikiba ni uko iyo warwaye ibyo bihara, iyo virus ya itera ibihara ya chicken pox ishobora kugenda ikibika muri mu bice bimwe na bimwe by'ako karemangingo nyine ka facial nerve kadufasha gukontorora mu maso. Kiba rero ni uko imyaka nyine iragenda igashira, ubundi umunsi umwe ukazabyuka wumva utabasha gukontorora igice kimwe cyo mu maso
utabasha kuzamura nk'umunwa, umunwa nyine igice kimwe cyahengamye, utabasha gukontrola amatama, utabasha gufunga ijisho rimwe neza ku gice kimwe, noneho udashobora utabasha no kuzana iminkanyari hano hejuru nk'ibisanzwe. So ikiba rero nyine ni uko tubona wabaye paralize nyine ku gice kimwe cy'iface, ariko ahandi hose mu mubiri biba ari sawa. Ikindi ubyuka nyine wumva uri kubabara hano mu gutwi, kubera ko urumva ako karemangingo nakubwiye ko gaca hafi y'ugutwi cyane, biregeranye rwose. Noneho ikindi ni uko ushobora kugira utuntu tw'uduheri tuba turi hano, utwo duheri tuba turi hano hafi y'ugutwi hano gutya, ku buryo nyine ubona yuko ari nka rash, uduheri tw'umutuku nyine tujyana, tuba twatewe nyine n'iyo virusi yari yariyibitse muri cya karemangingo nakubwiye kitwa facial nerve, kadufasha gukontrola amamiskire cyangwa imitsi y'igice kimwe cyo mu maso. Ni ukuvuga ngo ubundi utwo turemangingo twitwa facial nerve tuba ari tubiri, tuva ku bwonko twinjira mu maso, iyo kamwe k'iburyo n'akandi k'ibumoso byose biba bigenda gutya. Rero ikiba ni uko nyine ya virus yari yaribitse muri ako karemangingo cyangwa muri ganglion ya facial nerve, ibishobora kuzabyuka umunsi umwe bitewe nyine n'uko umuntu ari mukuru, bitewe n'uko abasirikare b'umubiri we bagabanutse, uko nakubwiye. Noneho ikiba ni uko iyo virusi ititera ibibazo noneho kuri ya facial nerve. Iyo ako karemangingo rero iyo kagize ibibazo, umuntu ahita agira paralyze nyine, bya bindi byo nyine bya paralyze ugasanga nyine ntabwo uri kubasha gukontrola cyangwa gukoresha igice kimwe cyo mu maso. Ubu ni nuko bigenda. So icyo gihe rero noneho uba uwarwaye noneho Ramsay Hunt Syndrome, ariyo iyo syndrome nyine mwadusabye gusobanura aho iva, kubera ko ntabwo ari ikintu kiba ku bantu bose, kandi birumvikana nyine biba ku bantu baba barwaye iyo varisera cyangwa bya bihara biterwa na ya chickenpox virus. So ikindi rero tugomba kumenya cy'ingenzi ni uko iyo uyirwaye ubundi ugomba kugera kwa muganga bakagufasha byihutirwa. Impamvu ni iyi: uko ugenda utinda haba hari risike cyangwa ibyago by'uko ushobora kutazongera gukoresha icyo gice cyabaye paralize. So ibyo bintu nibo bibonye, ibyo bimenyetso nakubwiye nibo bibonye bikubayeho, ihutire kugera kwa muganga. Bavuga yuko iyo uhageze mbere y'amasaha 72, ubwo ni iminsi itatu, uba ugifite amahirwe nka 80% yuko iyo ndwara izakira, ukongera ugakoresha mu maso yawe nk'ibisanzwe. Ariko iyo utinze amahirwe aragabanuka, akaba yagera nko kuri 50-60%. Urumva yuko atari byiza rero kuba watinda. Urumva ni ikintu kiri serious, ni ikintu kiri serious, umuntu aba agomba kwitaho hakiri kare agahita agikemura. Umuntu wagize icyo kibazo akaba yahita ajya kwa muganga bakamuha imiti ifasha muri izo ndwara, ubundi bakategereza bakareba ko aza gukira. Nicyo ubushakashatsi butubwira nyine. Ni ukuvuga niba uyirwaye kwa muganga, icyo bakora cyo ni ukuguha imiti y'amantiretroviro, ni imiti ishinzwe kurwanya amavirusi nka sikovire, ubundi bakaguha n'amasteroide nka prednisolone, bakaguha imiti y'uburibwe kuko wumva nyine uburi kubabara mu gutwi, uburi kumvamo icyo twita tinnitus cyangwa ringing, ear ringing, cyangwa wumva nyine hari ibintu bisakuza cyane muri uko gutwi nyine, ku icyo gice cy'isura cyari cyabaye paralyze. Kubera ko umuntu arabyuka agasanga igice kimwe gikora neza, yafunga amaso, ijisho rimwe ntirifungike neza, urumva ni ibintu nyine baba bagomba kwitaho, bakagwanya n'ibinini bigufasha. Ibindi binini bashobora kuguha ni ibinini bigufasha nyine muri iyo pain cyangwa mu buribwe uba ufite, bakaguha ibinini birinda igifu cyawe kuko ibyo byose biba bijya mu gifu, kandi ibinini byinshi mu gifu nyine biba bishobora guteza ibindi bibazo. Noneho barangiza, ikindi cy'ingenzi cyane cyane utagomba no kwibagirwa
ni ukwita ku maso kujisho kuri iyo jisho utari kubasha gufungika kubera ko buriya iyo dufunze amaso ano marira yo mu maso adufasha guhora ijisho ryacu hano mu imbere hatoshye impamvu habagomba kuba hatoshye nubwo haramutse humye nta jisho ryagenda nago ryareba neza kano gace k'imbere ko kujisho ubona kumukara hano mu hagati nyine ari nako kadufasha kwinjiza mu rumuri nyine tukabasha kubona ano ma image tubona hano hanze ugomba kukarinda ntikumagare nyine ngo kagire ibibazo kubera ko iyo kajeho za corneal abrasions ino cornea ino hano ijisho ryawe ushobora kutabasha kureba neza wumva nyine uwo muntu yarwaye niyo agiye kuryama bagiye bamufungira akamushyiraho akantu kagasparagara akantu nyine gafunga ijisho ku buryo bitaza kurara bikambiye nyine agashinduka mu gitondo ryari ryumye cyane so ibyo ni ibintu bagomba kwitaho vuba so nuko nyine kwa muganga bashobora kugufasha iyo ndwara nuko nahiva urumva umuntu wese arwaye ibihara ashobora kwirwara ariko nanone ntabwo ari indwara ikunze kubaho cyane ubundi rero tugarutse kuri icyo nyine ayo makuru twumvise nyine yuko uwo muhanzi Justin Bieber yarwaye nyine n'ibyago bibaho kurwara nta muntu bitegura ariko nkurikije yuko afite access kuri world class medication cyangwa world class medicines abaganga bamwitaho ari abahanga bafite ubushobozi bwose muri Amerika nkeka yuko ashobora kuzakira ibyo byose nyine mbikosideye yuko afite n'abantu bamwitaho bari hafi cyane nkabiha wenda nk'amahirwe nka 90 wenda ku ijana yuko ashobora kuzareka amarenga agakira akongera agasubira mu kazi ke nk'ibisanzwe kubera ko niba mwakurikiye amakuru neza bavuga yuko yari yanahagaritse n'amashows ye ibyo nyine ni ibindi bibazo byabije ariko agomba kuruhuka nyine indwara nuko zimera ikindi nyine ni uko umuntu ashobora gukira umuntu ashobora kwikira ibyo twita prognosis umuntu ashobora kwikira akazongera n'ubundi agakomeza no kugira utubazo tumwe na tumwe wenda mu gukoresha nyine icyo gice cyari cyabaye paralyze cyo mu maso ku buryo nyine nk'imitsi imwe n'imwe byarangira yangiritse bitewe n'igihe yatangiriwe gufashwa nyine so n'ibyo bundi ibyo nibyo by'ingenzi kuri ino ndwara yitwa RAMSAY HUNT SYNDROME murakoze cyane rero mwari muri kumwe na Tishimo de Prince nandi umunyeshuri umenyereza ubuganga muri University y'u Rwanda ubundi as always see you next time.